Emifaya twamuzanye kugira ngo tuganire ubwo turacyamufite Emifaya nakugarutsaho twa turakubita tubangura uko abantu bategereje na transfer za Rayon Sports tujye kwinjiramo ariko namba igote rya Rayon Sports ka namba ubururu n'umweru mbaze Emifaya ubundi umure ugiye kubaza Emifaya bayizaniye umwataka Emifaya mwigote ryanjye ryo namugusobanurire warambwiye uti ko ntamwumva neza mbere yaho ryo mwataka mwigote ryanjye ryo ubururu n'umweru cyangwa se nakagote nakachati byose nkabivangavanga ndavuga nti Emifaya yaraduhemukiye atwima Peter Belfort atwima Nismaila muri twa tugiye kubagura rwose nk'umureyo tukavuga tuti ubu koko uratuzanira umukinnyi ukomeye kandi twarabuze bariye ubundi suwe inyuma bariye abakinnyi bo batwimiye iki mbere yuko ninjira kuri iyo ntuze kugira ngo kuko ndatekereza ko abateze amatwi Isibo Radio hari ikintu batigeze bumva cyatumye mvuga kuri transfer ya Anne Elijah nagira ngo ntange ubu butumwa ama equipe ajya akora ibyo yapanze ibyo yateganyije niba ari gahunda yo kugura umukinnyi amugure atabanje kureba ngo ndagura umukinnyi kubera ko navuganye nawe ari kubanze gutegereza kujya ku gitutu cy'indi equipe imushaka wowe uhamagaye umukinnyi nka Rayon Sports ni urugero uzi ko ushaka umukinnyi uzi icyo umushakaho urangije diru uyigiyemo biguru ntege ugiye gakeya haje undi wakameje abanyarwanda bita gusieta ibirenge haje undi umushaka none wakubita banguru aje babyita ni ukwibukije kurangiza diru ugiye kugitutu urishyura kugitutu kiki nabwira abayobozi ba my equipe najya atangira deal y'umukinnyi aziko ashaka ajya akora ibishoboka byose abirangize ayihutisha atarindiriye kujya ku gitutu cyandi my equipe amushaka reka njye kucyo warumbajije nanone uti Sumaila Moro Peter Agobrevo ndabyibuka neza nzana Peter Agobrevo namuzanye kuri invitation yanjye nibyo ariko mujyanye mu equipe ya Rayon Sports cyo gihe harimo Masudi akiza bwa mbere harimo Masudi Juma ndabyibuka match ya mbere yakinnye hano kuri stade ya Kicukiro bari bakinye umukino wa gishuti na Gorilla na Gorilla icyo gihe hari mu bihe bya COVID ndabyibuka okay nje nari muzi wamuzanye ariko action imwe ebyiri yakoze zagomba guhita zikonfirima ku mutoza n'abakunzi ba Rayon Sports kumukinnyi ari mwiza Masudi ati nta kintu kirimo birangiye Masudi ajya mu nzove yo bace ndayibuka nibwo na ba Yusef bari baje amumara n'ibyumweru bibiri amukinisha match ya gishuti ya AS Kigali amukinisha match ya gishuti ya Mukura aho hose byarashoboka ko yamaze kuba yabonye umukinnyi nibyo simpamya ko atamubonye yaramubonye ahubwo mbere yuko ko Ya kandi ibyo bintu rwose ntatozo mu Rwanda barabiza rimwe ababinchinja bakavuga turi ya mugabo agira abakinnyi beza ariko ndagira ngo nibaje babwira abayobozi babo ngo ariko bajye babasobanurira ariko ni iyihe ndaganira n'umutoza ndabwira nta ariko jyewe nago nganira n'abatoza nago bagira amafaranga ndashaka kuganira n'abayobozi singana n'abakene niba umukinnyi ari mwiza konfirima unyohereze muri mu buyobozi tujye kuganira iby'amafaranga nganire nabo tuganire iby'amafaranga banyishyure bikunde cyangwa byange ariko gutangira kumbwira ibiciro aya urayambwira uri umutoza ko nawe uhembwa atari wowe uyishyura atari wowe uyishyura ubwo uri kubinjya babimbwiye gutyo ndavuga ntoya ntago mbikozwa ahubwo icyaba cyiza nuko ubwo najyana umukinnyi niba ntavugana n'abayobozi ari ukuvugana n'abatoza mbo umukinnyi ndamujyana muri za namujyanye muri Mukura icyo gihe hariyo Ruremesha atsinda igitego nawe arambwira ngo igitego yatsinze ntago ari icy'ubuhanga ntago ari icy'umwataka ngo naba defanseri bamuretse aragitsinze ndaje ndabiganira akoze cyane ndabyibuka icyo gihe naramuhereje sinajyayo arahinga ibutare agarukira mu ishyamba rya Nyungwe agiye Rusizi yakomeje Rusizi ndabwira nti oya mvugana n'umushoferi ndabwira nti kuki wamurengeje bamutegera indi volukano imugarura ihuye ageze ihuye yahageze saa cyenda zuzuye ajya mu myitozo bahita bashyira mu kibuga bakina deka atsinda igitego Ruremesha arambwira ngo
yatsinze igitego kitari cy'umwataka. Ataba defense yabaciyeho yabakanyenyeri se. Nahise abyanga birahagije. Eh. Ndabwiye birahagije mu gitondo nagiye kumwizanira. Ariko icyo nshimira Ruremesha nuko nyuma yaho yaje kumbwira ati rwose very sorry namwibeshyeho kwibeshya bibaho. Ni mwiza pe. We yadusabye nyesabye n'umukinnyi yabwiye ati very sorry kabisa. Kwibeshya bibaho iyo turi mu bihe bya Amerika to tuba dufite pressure. Mfatende ndekende hari giye kubwiye mpamvu n'abakinnyi nk'icumi makumyabiri hano mu Rwanda uzi bakoresha traya cyane ukagira abakinnyi makumyabiri baje muri traya umutozo wahaye abakinnyi cumi na batanu makumyabiri muri traya azahita monde bizaba nk'aho nyamati tujya mu nyama agatora ibigufwa uwamushyize ku gitutu abatoza byo atora amabeza abandi bikanga yego uwo mukinnyi rero birangira mujyanye muri Etoile de l'Est bo ajyayo iki gihe tugira umwaka iramanuka ajya muri Musanze Musanze yaguze kontra yiwe yarishyuye abayobozi bari muri Musanze akomanya ugira n'ibyago ugira umukinnyi mwiza mu ikipe ikamanuka kenshi Mugesera yarigiye no mutoza Leonidas ntago mukira super agents Mugesera yarigiye ikinyenzi ni performance y'umukinnyi so ikinyenzi yezi no mukinnyi yitwaye neza se amaduka arashya cyane ikinyenzi nk'uko umuvandimwe arabivuze performance z'umukinnyi mwese yakina wenyine ntago twubaka ikipe oya ndabyemera gutanga umukinnyi ibindi bari ibya ekipe nuko ajya muri Musanze buriya Musanze ifite umuntu bita Drogba timu manager wayo cyafite uriya mugabo azikureba umukinnyi cyane nemera akazi kureba umukinnyi kubera ko we yamukurikiranye muri Etoile de l'Est arambwira ati umukinnyi namukurikiranye ni mwiza ese twavugana nkagura kontra yiwe bigenda uko nguko kandi ko kamukoresha mu buryo butanga umusaruro hari n'abandi barimo nk'uyu Adeyinka namuzanye muri AS Kigali iramwanga mujyana muri Bugesera baramwanga warambwira ngo nge naramubonye mu myitozo narakurikiranye mumpe musinyi ntabwo yakoze trial muri Musanze ntabwo utinda makuru yahise amusinyisha okay. Ufashe n'uyu Kokoyete yaraje abatoza baravuga ngo oya nago tumwemera dore ngo barabwira ngo niba mutamwemera ngenda mwemera nzabyisimamira urumva so no kuvuga ngo urebye Adeyinka ni mwiza kuko yetewe ntabwo nakurikiranye nago ubwo rero mutubwire hejo twamuganiriyeho unagira icyo ubwo niwe twagezeho ese aracyari muri Rayon Sport abantu bamubonye ejo bundi nawe ujya ku myitozo ya Rayon Sport ni umukinnyi umeze gute ko abantu bavuga bati benshi ntibari bamuzi no muri Musanze kumubona byabimeze biti byiwe uyu mukinnyi ushobora kugaragara muri Rayon Sport no kuvuga ngo umukinnyi Kokoyete ni umusore ukiri muto uri discipline ufite imyaka 26 wanyuze mu makipe nka Kano Pillars iyo muri Nigeria kina ikipe nka Dakada iyo muri Nigeria na makipe kina Nigeria Premier League yego so muzana hano mu Rwanda mu kwezi kwa mbere muri phase retour sinya amezi atandatu muri Musanze kubera ko igihe cyari cyagiye kandi ama equipe menshi ameze nk'adafite amikoro yo kugura abakinnyi igihe kirekire musinyisha amezi atandatu maze kumusinyisha amezi atandatu yagiye kurangira afite ibitego bine afite na assist ebyiri ibitego yatsinze ni bya bitego cya kimwe ku busa hahandi ikipe yakinnye na adversaire kimwe kimwe agatsinda itego cya kabiri gitanga amanota atatu birangiye Musanze saba ko twakongera amasezerano ariko bihurirana nuko hari ama equipe hano Kigali yamushakaga honestly tubyemeranyeho hano Kigali iyo hakinira umeze nk'ukinira kuri televiziyo gukinira kuri televiziyo no kuri radio biratandukanye ndabwira nti rero bimeze gutya hari ama equipe amushaka Kigali hari equipe yamukoresheje medical test nanashimira rwose ikipe iri mu murongo muzima n'ikipe itekereza nago ndi buyitangaze niba ekipe itekereza kugura umukinnyi ariko ikavuga ngo turakoresha medical test si polisi ra yabakoresheje ifite ibifaranga shaka no kuba ari no muyarimo kigerageza ariko yabakoresheje yabakoresheje medical test ari abakinnyi babiri umwe arayitsindwa ariko Kokoyete aza kuyitsinda iduha contract turayireba iravuga ngo icyo mutemera ni ikihe icyo mumva mwakongeramo turabikora turayibasubiza basigara bagiye ubwabo kwicara bakanonosora ibintu uko bijya mu buryo nyuma yaho rero naje kubona call ya Rayon Sport ko bifuza ko yabafasha kuri iyi match bafite umunsi w'ejo barambwiye umukinnyi witwa Kokoyete Udo
umuwinga wataka muri Musanze dufite amakuru karu wawe turashaka umudutize umuduhe ntago mu byukuri ari baramurebye se Rayon Sport agaje kugeragerezwa kuri match ya APR kumuhamagara nuko bamunzi baramwe ngo ntabwo ari trier ntago tumushaka nka trier mudutize kuri match turashaka kuri match umuduhe none aha ngaha nta mwanya dufite kuba twajya mu biganiro ariko birashoboka ko nyuma y'iri ya match tumaze guhuguka baganira dushobora urumva kujya mu biganiro bisobanuye amafaranga hakubiyemo byinshi iri ya match rero ifite kinini vuze kuri ngewe kuba ari match yo gufungura stade kumugaragaro stade iri ku rwego mpuzamahanga kabisa standard international kuba ari stade ntekereza ko kubihumbi 40 nabingahe nabonye ishobora kwakira ahubwo abantu bazaburaho bajya baye bashaka bashira ama screen manini cyane koko wetu wamubwiye uti shira fire ndavuga ni shira fire cyane passing sami assist shot muri match ndavuga ni tunatuna ndavuga nti aha ngaha tunatune iri ya match mubwira uti ushobora no kuzayakura muri iri ya stade iri ya match n'abantu ubwiye bashaka kuzayamuha iri ya match wowe tunatune aba Rayon Sport barizihirwa ndabazi ejo wamubwiye ngo iki nshobora kudasinya nshobora kudasinya muri Rayon Sport kuri kokoyete nta nubwo ariyo target mfite ariko nshobora gukuramo amafaranga yagura kokoyete waya bari uravuga uti kokoyete nshyirira fire nshobora kuzitwaza amagunira gupakira amafaranga oya yamutumye bibiri na assist ebyiri wamutumye ibitego bingahe ntago namutumye ngo uzanzane ibitego ibi n'ibi kubera ko ikibuga nicyo gisobanura resilita nicyo gisobanura ibitego ntago ari njye utanga ibitego mission ku mukinnyi ni ugukora cyane niba uri umwataka ari hariya kugira ngo ahe abakunzi ba Rayon Sport ibyishimo muri uriya mwanya rayon ngo barakurakariye kuri Elija azaba ari hari oya ntabwo ari njyewe oya nyine ni ibiba bibarimo ni ukuvuga ngo rero kokoyete umunsi w'ejo byanashoboka ko yereka abakunzi ba Rayon Sport ko bigishoboka k'ibyishimo bishobora kuboneka mu hazaza rwose umunsi w'ejo mfite icyizere ko ashobora gukora ibyo abakunzi ba Rayon Sport bifuza ibyo abanyarwanda bazajya gutaha stade ku mugaragaro bifuza kuki ufite mumwe Emi Fire umukino nkuriya wamurika abakinnyi kandi uzana abakinnyi batandukanye kuki itazanye abakinnyi ngo baze batere nk'igaragarize kuri iyi match iyi match yaje itunguranye kuko ndibuka nakiriye call kwa gatatu niba mbyibuka neza cyangwa kuwa kabiri y'abantu bo muri Rayon Sport nago rero watuba ngo ngiye gutegera umukinnyi aze akine iyi match ariko rwose iyi match nanjye uramutse unyambitse umwenda wo kuyikina mfite imbaraga nayikina kuko nta muntu utakifuza gukina iyi match ifite kinini isobanuye ku banyarwanda ku bakunzi ba football hari abandi se uteganya kuzanira Rayon Sport cyangwa zizi kipe nini kuko abantu baravuga ati fire mu dukipe dutoya bayacanye umuriro nk'uko yitwa Emi Fire bateriko mu makipe manini ntaribwira batanazi APR na Rayon bari zuvuga ko polisi amaze kuyigeramo za S Kigali yagiye aziha ariko APR na Rayon kudaseseramo kandi rimwe na rimwe zikazana abakinnyi ba nta kigenda kandi wowe hari munsi yabo ufite mu makipe mu ntara yego kuri icyo ngicyo bijyanye na cya kindi wambazaga wenda hari ndi bugarukeho kijyanye na ekipe kubona umukinnyi mwiza w'umunyamahanga wenda ndibutse ku kigaruka ariko amaze ngusubize kuri icyo cya Rayon Sport njyewe ndi umu agent ndi umucuruzi mu bihe byashize nakoraga approachment ku ekipe runaka ku muyobozi wa ekipe nkabwira ndashaka nkora ibi mfite ibi ngibi ariko aho bigeze uyu munsi bitewe nako rumba mfite z'abayobozi b'ama ekipe atandukanye hari igihe biba ngombwa ko ntegereza nanjye ngategereza kubera isoko mfite mfite isoko rinini uyu munsi maze kugira isoko rinini rinsaba gutegereza ko nanjye umuyobozi wa ekipe ambwira ngo ndashaka ko dukorana akanyereka ibyo afite nkareba ko bijyanye nguha ibijyanye n'ibyo ufite nguha ibijyanye n'ubushobozi bwawe niba ufite icyabiri umukinnyi w'icyabiri aba ahari uyu munsi ni uko ndi kugenda mbitera umugongo kubera ko binyicira izina cyangwa se bikangiza business yanjye hari ama ekipe rwose ambwira ngo turashaka umukinnyi dufite ibi nkabwira nti ibyo byanyu mufite rero mujye gushaka aba agent bakibigerageza babafashe izina mfite uyu munsi ninguha umukinnyi w'ayo mafaranga
araza yangiza izina ryanjye abwa nago ngonje nago namubona wa miliyoni 3 cyangwa 2 ntawe nabona ariko reka nkwibutse kino kintu akagongo gatunaritse reka nkwibutse kino kintu equipe ya Rio Sport kubwiye ngo nago nyitinya naba nkubeshye equipe ya APR FC kubwiye ngo nago nyitinya naba nkubeshye equipe ya Police ndayitinya ndayubaha kubera ko ne equipe ifite ubushobozi ni kipe yishurira igihe ikora buri kantu kose ngo ntiwabizanira umukinyi wari wese n'ukuvuga ngo rero iyo ufashe nk'iyo equipe n'impa mu rukundo kwibanda kuri Police cyane nifuza ko hari ibintu byahinduka ikajya kuri standard nk'iya APR kuko nayo yego guhatana nk'igikombe se cyangwa yego mu ryo guhatana nk'igikombe kuko uravuga uti rero nyizaniye umukinyi ubayabaye sinabakira nago niba hari ikintu ashobora gukora ngewe ubwanje uyu munsi ndageza kuzana abakinnyi beza kubera shampiyona ariko ikipe ya Rio Sport uriya mwenda wa Rio Sport ubururu n'umweru iriya kipe ifite abafana bangana kuriyo muvandimwe ntago ngende umufana wa Rio Sport ntabwo ndi umukunzi wayo ariko iyo mbona babagabo barimo bavuza ingoma hajya hakurya rya zuba mu mvura za ngoma bazifite kunda baziziritseho bazihambiriyeho nkabona ekipe yabo iratsinzwe nkabona uburyo bikubuye bagiye birambabaza bintera kantu nareba ku isoko ryanjye ryo hanze uburyo bambaza iyo ekipe ya Rio Sport izwi ifite izina rizwi avugana ariko ibi bintu bipfira he hakorwa iki nuvanga ekipe ya Rio Sport nkubwiza ukuri amafaranga ekipe nka Bugesera impa Etoile de l'Est impa Musanze impa ikipe ya Rio Sport iramutse yampaye nkayo ngayo ikampa iryo soko niyo najya ngenda kuri ku muryango wa stade kuri gate match irangiye nkabwira ngo abafana uriya mukinnyi baba babize of course kari uwanjye nkavuga ngo nge nzajya nishyuza match irangiye nzika bafana nkajyana igiseke muza muture icyo bita kirituma wapi byare kirituma mu bireke kuri match jewe kuri match nibwo nzajya nzana igiseke mushyiremo mwendeze zano umukinnyi aya ma equipe ntago bari tere kugira umukorane kuko zano umukinnyi urebe ko batabikora equipe nibyo nangiye kugira ese muri America tu abantu bitege koreyo cyangwa APR hari icyo ushaka kuyizanira equipe ya APR nibyo hari ibyo navuganye na chairman wa APR buri APR ni ikipe igira umushinga bifite cyangwa ifite abantu benshi babashaka guhiga abantu benshi ifite n'ibifaranga nago mbireba ahubwo ni ikipe idakora ibintu yatekereje mu gitondo uko nayibonye kuko nigeze kuganira na chairman wayo umuntu n'abantu baba bafite umusingi w'ibyo bari kubaka bateguye champion ya Nigeria ntacyo bakubajije ntago ndi byinjiye bya APR cyane byo nari nkubwiye bafite ibintu bameze nkaho bubatse byabo utapfa kwinjira umurongo wabo niba nshobora kuza cyangwa bafite abagenti babo simbizi niba nshobora kuzabyinjiramo cyangwa nshobora kuzinjira muri APR yagi gitandukanye n'abagenti nange rwose uyu George Mendez igihe kizavuga ariko icyo nabwira abagenzi ba APR ntago muri iyi Mercato hari gahunda kugurisha ariko wenda nko mu kwa mbere ikindi nakubwira ikipe ya APR nsabye umukinnyi usibye waba ari muri shampiyona ikama ngo duhe umukinnyi uri hanze kondisiyo nayiha nahita nyisaba kuntegera tike y'indege ikishyura hoteli ikagira buri kimwe nibura ngafata ukwezi cyangwa amezi abiri nkurikirana umukinnyi ngiye kubazanira ariko ubundi reka nanjye nkubaze George Mendez hari n'umuntu wese ukambaza ati uyu George Mendez wanyu yari yahaguruka ibyo bihugu akunda kuvanamo abakinnyi ngo abijyemo cyangwa nawe akora kuri cyangwa akomunikana n'abari byongeye bakagenda ngo birira dasubiza cyakindi twibazaga umukinnyi mwiza ukipi mubona iteke n'umu agent muza umukinnyi ujya kumwirebera n'ama video bigenda bite so urakoze cyane ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none namaze igihe kinini nkora ibintu byanjye bucece kandi n'uyu munsi niko bikimeze usibye ibitangazamakuru rimenya ntabwo iyo ngiye kugenda mpuruza ngo mvuge ngo dore nagiye nanyuza aha ngo mfate amavideo n'udufoto ngo mfate amafoto ngo nanyuza aha ngo naciye aha ntago ariko mbikora ndagiye nakora ibintu byanjye ntuje nkagaruka mfite resulta zanjye ikindi mfite aba agent barenga ijana bari ahantu hatandukanye nkoresha aba agent banjye rero oya imvugo ukoresha cyangwa ukorana nabo aba agent banjye nkoresha jyewe baba bari muri ibyo bihugu
abemba fite aba agent banje ijana memba mu buryo bumwe cyangwa ubundi eh agent ijana barenga ijana eh no kuvuga ngo iyo maze ame iyo maze imyaka ibiri nkurikirana umukinnyi mukurikirana ndi hano naramubonye nagenda mureba ndangije ngira um agent wanje ngo ngupanze ahana transport bizagenda gutya hotel nzakwishyurira gutya agenda kurikirana uyu mukinnyi umpe amakuru ya buri kintu kukindi imyitwarire ye buri kantu ku kandi hari nuwo nohereza mu gihugu kiwabo nkamuhereza kujya gukurikirana umukinnyi ataramuzi cyangwa se adafite nabyisha muziho akagenda akamukurikirana akagenda ampa makuru ameze gutya ameze gutya bimeze gutya bimeze gutya kontara bimeze uku hari n'igihe ngutuma kujya gukurikirana umukinnyi ntaravugana nawe nge ntaravugana n'umukinnyi genda nkurikiranire undebere ku mukinyi ari kuri standard ari ku rwego nifuza yamara gusanga ku rwego nifuza nkabwa ntibirahagije mwake contact uzinyoherereze we ntacyo yemere kuvugana nawe ngiyewe tuvugana no kuvuga ngo rero uwe niyo nzira ubinyuzamo ibyo nkora biragutse narabyaguye ntago nshobora kubera mu bihugu byo kwisi yose icyarimwe cyangwa ngo mpore mu ngendo ufite intumwa fite intumwa fite abantu hemba aya tugiye kumurekura fata ni ari mucuti wanje wundi nawe wari warigize manager azana atuzanira umukinyi utera yaba papa papa ahita biza bya byose ariko byahise bipa hita njya mu muziki ahita njya ubwo n'umuhanzi ariko faya we nakandare so icyo ari ikintu kimwe nshaka wenda kugira ngo abantu basobanukirwe turimo turagana ku musozi wibaza ngo ushaka umukinyi mwiza wamubona gute uyu munsi wa none turi aba agent batandukanye ari kintu bavuga kujya gutera uburezi arabwibanza ngiye kubera ko ndi umunyarwanda iyo ngiye gushaka umukinnyi cyakuri hejuru uza kubaka shampiyona yanjye yego ariko nuha amahirwe umu agent wo hanze ngo akuzanira abakinnyi azagerageza gushaka umwana hamahirwe kugira ngo aze kubaka izina avuge ngo no uyu munsi amutumbwiye ngo ndashaka umukinnyi w'umunyarwanda ntago namubura ariko nzagerageza nange kure umwana w'umunyarwanda naha amahirwe tarya nta munyarwanda numwe ufite muri ndabafite mfitemo bangira Imana Alexi abandi nabana bato ndi gushaka kuzamura bakiri mu myaka 10 n'ingahe nanashimira ko hari imbaraga ubuyobozi bwashyizemo kugira ngo inganda zacu zaguke twamaze imyaka myinshi dufite inganda z'umupira ariko uyu munsi mfite ikizere ko myaka 5 10 hari cyo bizatanga nkurikije amarerero ariho n'ibyiciro biriho ahubwo nasaba ko bashyiraho n'ikindi cyiciro cyitwa cyakane gikinirwa mu mazone nk'intara y'iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru n'umujyi wa Kigali bakaba bafite amaliga yaho hanyuma dusoza tukurekura rere mifaya abare yose basije ubutumwa nka agent rwose usige ubatangarije ejo bagira icyo bitega muri babyitihumure eodo babyitihumure baravuga bati umwataka ntabwo twahita umunzi twebwe tuziba ba Elija nibo biwe tuziba Peter Gubrevoro biwe ati uyu mwataka ahayereyo byikira kaburaka by'amakinyi hari icyo akorera muri stade amahoro abareyo basigira ubutumwa basigira ijambo ryiza n'umuntu umuzi niwo muzi cyane buriya ikipe ya ibizaba ejo niwo tuzabigira abareyo niwe babikesha najyamo nawe ufunge abareyo bazavuga ati dore mifo y'ibyo tuzaniye nk'abareyo noneho ikipe ya Rayon Sports ntago ijya yiburira buriya uko byagenda kose wamuze kwambara uriya mwenda hari icyo wabisobanuye ntabwo ijya yiburira ariko baba banabe maso cyane babishyiremo ubushake cyane gusa icyo mpamya cyo nibikunda ko ejo kokoyete ajya mu kibuga ajya mu kibuga gishya ashobora kuba umukinnyi wa mbere utsindiye muri stade amahoro mu kibuga gishya azandika mu bitabo mu kibuga gishya ndakubwiza ukuri ko hari inyandiko zizasigara mu mateka y'iriya stade n'ibizavugwa mu hazaza yicabaye ubwo abariyo bitwa igikere ni ukujya mu kibuga abariyo niyo nka kuva za nyanza niyo kokwete ataba umukinnyi wa Rayon Sports ariko umunsi wese ashobora gusiga bishimye nk'uko nabikubwiye gutahiriya stade hari icyo bisobanuye ubwo rero nikubwiye impamvu rero dushaka amateka nawe uzicara hirengeye
Batangaje. Ndetse anagama igitego nawe ureba ikintu biringaniza kugira ngo abariyo baze kubona aho bashyira. Rwose akagendana. Nibyo nakubwiye ni. Muri ya benzi ashyira mu dutenge. Shobora kuzitwaza amagunira yo gutwaramo amafaranga ku munsi we. Abariyo bamushidikanya uravuze uti nabo ni minota. Niba ningahe bazabona uwo bita Kokoete. Ntekereza ko nta mureye uyu munsi ushaka gushidikanya kuri Kokoete mu kinyo Emifire Super Agent. Emifire. Ngewe uwanga mazimwe abandwa ahabo, abo abandwa habone. Yego rwose. Ngewe so far so good. Ufite abakinyi beza rwose batangiye neza bingira. Komerezaho. Thank you very much. Umunsi byapfuye. Ukazana abantu akigenda nzakuvugiriza induru muzamagana nibyo ntago nkunda umugabo ushima nkunda nunenga hari umunyamakuru umwe ntari butangaze afite kinini yahindiye kuri ku mikorere yanjye ndibukaza 2018 yanshyize hanze nkaho hari icyo dupfa ariko nabyigiyeho nabikuyemo isomo rinini ngira icyo nahindura uyu munsi wa none ntago muri sezo yashize mwumvise Anne Elijah mwumva Peter Agobrevor utarakinye phase returu kubera injury ndagira ngo mbateguze ikingiki abakunzi b'umupira w'amaguru n'abayobozi ba ligue kubera ko ibyo mutekereza kugira ligue iri strong biterwa n'abakinyi beza bakomeye uyu munsi intego mfite ni ukuzana abakinyi bakomeye kugira ngo ibi bihugu duturanye nka Tanzania itanga amafaranga menshi biriya bihugu byo mu Barabu bifite amafaranga menshi baze gukurikirana shampiyona yacu bayishakamo abakinyi mbateguje iki ngiki sesitaha ndamfitemo nibura bataka batanu ntago bizaba itego 15 muri shampiyona ntago nzagira umwataka top score w'itego 15 nzagira hejuru ya 20 anka yanjye kubajugunye muri rezare yo bavane mu ntara nicyo jugunyira ibura muri sezo itaha icyo nifuza ni ukuba mfite o Anne Elijah mfite Peter Agobrevor mfite n'abandi ariko bitege nibura abandi bataka 4 cyangwa 5 bakomeye bazaza gutanga challenge bazaza kugira kinini bahindura kizatuma shampiyona yacu ikundwa igakurikirwa n'abantu benshi kuko hari icyo bakoze fire wakoze cyane genda super agent komeza wasubira ejo muri stade amahoro match irangiye.